Urwego rw'uburezi n'ubuzima ni zimwe mu nzego abasesengura iby'ubukungu n'uburezi bemeza ko bigira uruhare runini mu iterambere ry'igihugu mu gihe zikora neza. Mu Rwanda izi nzego zinafite uruhare runini mu ishyirwa mu bikorwa ry'icyerekezo 2050 u Rwanda rwatangiye. Umushakashatsi akaba n'umwari muri kaminuza mu bijyanye n'ikoranabuhanga mu burezi, Dr. Evode Mukama, aragaragaza bimwe mu bibazo bibangamiye uburezi. Uburezi hari ibibazo bufite, harimo ibibazo bya politike zihindagurika vuba, tuvuge nka politike ya y'indimi, uziko indimi muri 1995 twari twafashe politiki yo kwigisha dukoresheje indimi Igifaransa, Ikinyarwanda n'Icyongereza. Mu bigeze mu mwaka w'1998 izi ndimi zirahinduka, bavuga bati twigishe mu Cyongereza gusa. Bigeze gato inyuma hashize nk'umwaka bati tugiye kongera tugare mu Kinyarwanda. Ejo bundi wumvise ko bongeye kuvuga bati tugiye kwigisha noneho mu Cyongereza gusa kuva umwana ari mu mwaka wa mbere. Ibyo bintu byo guhindagura cyane indimi bituma abana bapfira mu burezi. Uburezi ugasanga umwana ntago azi ururimi yigamo, ntazi Ikinyarwanda, ntazi Icyongereza, ntazi Igifaransa. Ibyo byose rero bigira ingaruka mu byamenye, kandi tuzi ko ubumenyi bubakwa mu rurimi. Mu cyerekezo 2050 u Rwanda rwihaye kigaragaza ko umunyarwanda azaba yinjiza nibura amadolari 400,000 ku mwaka muri 2035, ndetse ku buryo azaba ageze mu 12,000 mu mwaka wa 2050. Aha niwe impuguke zihera zigaragaza ko uburezi ari umusingi w'iterambere u Rwanda rwifuza mu cyerekezo rwihaye. Uyu ni Dr. Evode Mukama hamwe na Dr. Murenzi Panuel, impuguke mu miyoborere. Bwa burezi rero twahoze tuvuga nibwo navuga ko ari ishingiro ahubwo ry'amajyambere yandi yose yubakiyeho. Nibwo buzatuma abantu bagira ubuzima bwiza, nibwo bazatuma ubuhinzi buba butanga umusaruro mwiza, ubworozi butanga umusaruro ukenewe, babantu bagashobora kubona ibibatunga, usibye no kubona ibibatunga ahubwo bagashobora gusagurira amasoko. Ufashe amabuye yose ari muri Afurika ukaza ukayashyira mu Rwanda, mu butaka bw'u Rwanda, ariko ukajya uyakuramo kuko rimwe ibuye urujyana uko ryakabaye, amabuye ntacyo azamarira u Rwanda. Ariko yamabuye niba uyafite ukaba yamabuye ushobora kuyacukura ukayashongesha ugakuramo icyuma ugakuramo telefone, ugakuramo icyuma cy'imodoka. Niyo knowledge based economy bisaba ko twubaka education strong. Impuguke mu bukungu Habyarimana Strato avuga ko icyerekezo 2050 gishoboka mu gihe ubukungu buzamutse ku kigero cya 10%. Kuva ku madolari 700 ukazamuka ukagera ku madolari 400,000, amadolari 1,200,000 bamwe babibona nk'inzozi ariko ntago ari byo. Iyo urebye nk'ibihugu, hari ibihugu, hari ingero nyinshi z'ibihugu nka za Botswana, nka uduhugu duto nka za Belize, iyo urebye Korea narimo nkubwira, iyo urebye ibihugu nk'Ubushinwa. Icy'ingenzi burya ni ugukora ku buryo iterambere rigira rihoraho, ntihagire igihe risa naho rigabanuka. Tubashije kubona gukora ku buryo twabasha kujya tubona nibura ubwiyongere buri mwaka bugeze nko ku 10 kuzamura, 10% ry'ubukungu twazabasha kubigeraho. Hari ibihugu byagiye biva mu rwego turiho nk'ubu ngubu bikagera ku rwego twifuza kugera mu myaka 50 bikabikora mu gihe cy'imyaka 30 cyangwa mu myaka 20, hari ibyabikoze mu myaka 19. Simbona rero twamo impamvu twebwe tutabikora. Bisobanurwa ko muri 2050 umunyarwanda agomba kuzaba afite ubuzima bwiza, aho serivisi zose z'ubuvuzi zizaba zaranogejwe, ndetse n'uburezi bufite ireme ryo hejuru cyane rijyanye n'igihe isi igezemo. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, i Kigali.